Itariki 10 ukwezi kwa munani umwaka wa 2026 guhaye ikaze cyane we tubana umunsi ku munsi mu biganiro byacu ndetse n'amakuru agezweho aka kanya n'amakuru kandi ari kuvugwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru agezweho aka kanya agaragaza neza ko igisirikare cya M23 nyuma yo kwirukana ingabo z'abarundi mu bice bitandukanye ahitwa Numbi, Shangi ndetse na za Ziraro, ibice bitandukanye ubu tuvugana byamaze kuba confirmed ko igisirikare cya M23 cyamaze kugaragaza abasirikare benshi cyane bari kwerekeza mu mujyi wa Uvira. Ubu tuvugana umujyi wa Uvira uherereye muri Kivu y'Amajyepfo wamaze kugotwa n'igisirikare cya M23 nyuma y'imirwano ikomeye cyane imaze iminsi ibera ahitwa Biragiza ndetse no mu nkengero zaho. Uduce dutandukanye twakomeje kugenda tugotwa mu ibanga rikomeye cyane twirwaneho ndetse na M23 bakabikora bucece bakuraho amabariyeri akomeye cyane yari yarashyizweho n'izi ngabo za Wazalendo. Ubu tuvugana icyifuzo cyamaze kugerwaho, intare za Sarambwe zatangiye kwinjira uyu mujyi gake gake, imirwano irakomeje. Uribaza ngo bigenze bite? Ubu tuvugana M23 yatangiye kwinjira umujyi, amasasa aravuza ubuhuhani menshi cyane, abaturage batangiye kunyuranyuranamo bagerageza guhungira mu mazu yabo. Abaturage ni benshi cyane ndetse bagaragaye bagerageza kujya hanze, ariko baza guhabwa amatangazo ababwira ko bakabaye baguma mu nzu zabo. Imirwano iri guhuza igisirikare cya M23 ndetse n'ingabo z'abarundi n'igisirikare cya leta ya Kongo. Ibiturika byo ni byinshi. Abasirikare b'umutwe witwaje intwaro wa FDLR, umutwe w'iterabwoba, ni bamwe mu baje gutanga umusada ku gisoda cy'u Burundi, ariko biza kurangira bibaye ubusa kuko zimwe mu defense zikomeye cyane z'igisirikare cy'u Burundi zamaze kugenda zirekurwa ndetse zamaze kwinjiramo intare za Sarambwe. Umurongo w'abasirikare b'igisirikare cya M23 wagaragaye ndetse basa naho bitwaje intwaro zirimo n'iziremereye cyane, na bimwe mu bikoresho byo kwifashisha bisa naho nta gahunda yo kugaruka inyuma bafite. Iki si igitero shuma. Umujyi wa Uvira watangiye kwinjirirwa. Abasirikare b'u Burundi bagaragaye bava mu birindiro byabo, aho byagaragaye neza ko hari naho bashyize zimwe mu modoka, bivugwa neza ko kuza kuzikura muri ibice bakaza kuzifashisha muri déplacement byari bubagore, bikaza gutuma M23 ibasha kumenya ibice bari guhungiramo. Abaturage bo basa naho bongeye gusubira mu mazu nyuma y'uko bari bamaze gusohoka bumvishe ibisa naho hari ibiturika biremereye cyane bitunguranye. Ubu intambara iri kubera hagati y'abasirikare ku basirikare. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bari bamaze iminsi barashyize amabariyeri mu bice bitandukanye byinjira muri uyu mujyi yavuyemo. Ubu tuvugana M23 iri kubona ramforo ikomeye cyane, aho imbaraga ziri guturuka mu bice biri inyuma bitandukanye n'igisirikare cya leta ya Kongo ndetse n'abarundi, aho bamaze gufungirwa amazi n'umuriro. M23 kwigarurira Puezero bisa naho byari uburyo bwiza bwo kuza kubona inzira zizajya zinyuzwamo intwaro ndetse n'undi musada uri guhabwa abasore bari ku mirongo y'imbere ku rugamba, maze bakaza kugenda basimburana badivansinga mu buryo bukomeye cyane. Ibi byo gufata mikenke kandi byo bisa naho bwari uburyo busa naho budasanzwe bwo kubona aho bahisha bimwe mu bikoresho ndetse n'indi imyitozo ikakaye iri gukorwa n'abasirikare mwari yashyamba rya mikenke. Hose bisa naho igisirikare cya leta ya Kongo cyahambuwe, nticyaza kumenya impamvu kiri kwisanga muri iyi miriro. Nyamara intare za Sarambwe zifite gahunda yo kwinjirira mu mujyi wa Uvira nk'uko zabikoze. Ubu bisa nk'aho igisirikare cya M23 cyongeye kubisubiramo ndetse cyabikoze nk'uko cyabikoze, ariko kandi noneho kirinze kunyura muri plene de Ruzizi cyane kuko imisozi yose yitegeye iki kibaya bisa na intare za Sarambwe zamaze kwigeramo, ahubwo zifashisha umuhora wa Puezero ndetse bisa naho ari wo wabashije gufasha aba basirikare b'intare za Sarambwe kuba babasha kwinjira muri uyu mujyi ku buryo buboroheye cyane. Puezero inyuzwamo intwaro, imiti ndetse n'abasirikare bakomerekeye ku rugamba babasha kubona uburyo bashobora kuvurwa ndetse
bakitabwaho kuko transport iroroshye ndetse ahangaha hahurira imihanda yerekeza mu bice bitandukanye. Mu gihe igisirikare cya leta ya Kongo ibice baherereyemo basa naho bafungiye ku kirwa, ibintu benshi bemeza neza ko aribyo biri gutuma uru rugamba rubagura ndetse rukabananira rukanabananiza nk'uko amakuru ari kubigaragaza. Ubu tuvugana na 23 yabonye ramforo ikomeye cyane iturutse ahitwa Ziraro, ndetse aho bivugwa neza ko iki gisirikare cya 23 naho cyamaze kwigarurira mu mirwano ikomeye cyane, yabashije kwirukana ingabo z'iki gisirikare cya leta ya Kongo muri ibi bice ahitwa Numbi. Aha hose 23 irahakontorora, nta kiri kwikanga rero mu kwinjira muri uyu mujyi wa Uvira. Ibisa nk'aho ingabo z'abarundi zo zifite igice gitoya zishobora guhungiramo zerekeza ku mupaka wa Kavimvira ndetse na Gatumba, kuko niho honyine hashobora kuza kwifashishwa mu gihe uru rugamba rwaba rubakomeranye, bakaba basaba ndetse kuba baza kumanika amaboko bagasubira inyuma. Wazalendo ziragaragara ari nyinshi cyane zisubira inyuma, ndetse amakuru avuga neza ko zatangiye gusahura ibimeze nk'impamba zishobora kuza guhungana nk'uko byagenze mu gihe 23 yigaruriraga uyu mujyi wa Uvira, bikaza kurangira iwurekuye kugira ngo hubahirizwe ibiganiro by'amahoro, ariko biza kurangira bibaye imfabusa. Tshisekedi ndetse agiriwe inama na perezida w'u Burundi ko ibi biganiro by'amahoro atagomba kubyumva ndetse ngo abyubahirize, byaje no kugira ingaruka zikomeye cyane ku masezerano ya Washington. Ubu tuvugana rero 23 yagarutse mu birindiro byayo yahozemo, bisa naho imisozi isigaye ari kabunambo ya mbere ndetse n'iya kabiri, kuko ubu tuvugana ahitwa Mitamba hamaze kuba hagabwa ibitero bikomeye cyane n'abasirikare ba 23 bamaze kuhashyira imbunda ndende iri gusheringa ku birindiro by'ingabo za leta ya Kongo. 23 yagarukanye imbaraga zikomeye cyane mu gihe Tshisekedi we yari yamaze gutangaza neza ko yafashe umwanzuro wo kohereza izindi ngabo, itsinda rikomeye cyane ndetse n'andi mabatayo mu bice byerekeza Minembwe, ariko bisa naho ntaho bari buze kunyurira kuko intare za Sarambwe zapanuye ndetse zamaze kwinjira mu marembo y'umujyi wa Uvira. Ibyo benshi bagaragaza nkaho ari intsinzwi ku gisirikare cya leta ya Kongo FARDC n'abarundi FDNB, ariko ikaba intsinzi ikomeye cyane ku madubu ndetse n'intare bongeye kugaragaza neza ko ntaho bagiye ndetse bari hafi aho bakomeje kuhakorera ibitendo karahabutaka. Antoine Felix Tshisekedi Chilombo Elias Facibeto, uyu ni perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yongeye kugaragaza urwego rudasanzwe mu buryo avugwaho ko abasirikare be bakomeje kugwa mu mitego, ariko kandi urwego yagaragaje ntabwo ari urwego rwiza kuko yaje kugaragara avuga amagambo asa naho atari meza cyane, yongera kwibasira bimwe mu bihugu by'ibibanyi, ndavuga ibihugu by'ibituranyi. Ibi yabikoze nyuma y'urupfu rwa General Mapendo, bivugwa neza ko yaguye Masisi. Uyu kandi yaguye hano Masisi ubwo imodoka yarimo yo mu bwoko bwa Defender ziriya zitatoborwa n'amasasu, yarashwe n'amasasu menshi cyane ya 23, biza kurangira uyu mugabo utegetse igihugu cya Kongo iyi nkuru imugezeho, ariko kandi ntiyamushimisha cyane gutakaza general ukomeye cyane nk'uyu. Bivugwa neza ko ari umwe mu bafite inararibonye mu gisirikare cya leta ya Kongo, bisa naho ari igihombo, ariko kandi uyu mugabo yapfuye uburyo 23 yari yapanzemo operasiyo siko yagenza, ahubwo byaje kurangira iteze ibiturika birimo grenade zikomeye cyane aho imodoka y'uyu mugabo yari bunyure, nuko bikimara kuyishibukana dore ko ari imodoka yo mu bwoko bwa Defender ikomeye ndetse idatoborwa n'amasasu, nibwo habaye kimeze nkaho yafashwe n'inkongi y'umuriro, ahubwo habaho guhangana kwa 23 n'abarinzi b'uyu mugabo. Ibyaje kurangira n'ubundi bibaye imfabusa, uyu mugabo agwa muri ibice bya Masisi. Ubu tuvugana intare za Sarambwe zamaze gukurira ingofero General Sultani Makengo watanze iki gitekerezo cyo gutega iyi modoka muri ubu buryo, nyuma y'uko bari bagerageje kuyirasaho amasasu menshi cyane bakoresheje imbunda zo bwoko bwa 12 bakoresha amakompura byanze, ariko bije kurangira umupangu ugezweho. Ubu tuvugana Kinshasa na marira na gahinda. Uyu mugabo kandi yari umutoni wa Tshisekedi nk'uko benshi bakomeje kugenda babivuga, bakanagaragaza neza ko
perezida w'igihugu cy'u Burundi akomeje nawe kuba umwe mu bajyanama babi. Ndabikubwira uko asigaye ajya inama ziri gushyirishamo ku buryo bukomeye cyane iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Dusimbutse kandi ibintu bisa naho bitoroshye, ubu tuvugana hakomeje kumvikana ibimeze nkaho ari ibiturika biremereye cyane biri kunyuranyuranamo mu bice twavuga neza ko ari ibice bya Mikenke ndetse na Minembwe. Nyuma y'uko igisirikare cya Twirwaneho kigaragaje umuhate n'imbaraga gifite kiri kwerekeza hano Minembwe ndetse na Mikenke, bisa nkaho abasirikare b'igisirikare cy'abarundi bongeye gukora withdraw, maze izi ngabo za MLDP Twirwaneho maze ziri gufashwa na M23 zongera kwa advancinga. Bisa nkaho batanze umwitangirizwa ku ngabo zishobora kuza kugaba ibitero muri ibice, kuko ubu tuvugana Mikenke yamaze kubatombe irundu, hari harabaye isibaniro, izi ngabo zamaze kuhava. Benshi baremeza neza ko ibiturika byakomeje kumvikana, bisa naho ari ingabo z'abarundi zahungaga ariko zikagenda zirasa inyuma iyo ziri guturuka hari kwatakwa, ndetse ingabo za M23 ndetse na Twirwaneho ziri kwa advancinga mu buryo bukomeye cyane. Ubu abaturage baherereye mu Minembwe ndetse na Mikenke basa naho bagize agahenge nyuma y'imirwano myinshi yari imaze iminsi isa naho ibahangayikishije, ndetse n'ibitero bya drone na kajugujugu z'intambara. Ibi byose M23 na Twirwaneho babashije kubihagarika mu buryo bufatika. Ubu tuvugana haravugwa ibisa naho ari ibitangaza gusa nanone abarundi bakomeje kugwa kuri iyi misozi, bisa naho bitandukanye n'iminsi yatambutse. N'imirwano ikomeye cyane ikomeje kubera hano muri Kivu y'Amajyepfo, teritwari ya Fizi, hano neza mu mujyi wa Baraka rwagati. Intare za Sarambwe zahamanitse idarapo nyuma yo gukubita haditanka ku buryo bukomeye cyane. Ingabo bari bahanganye ziganjemo iz'abarundi, gusa FDLR muri ibice ni nyinshi, Wazalendo ni iryaguye, ingabo za leta ya Kongo nazo ni nyinshi ntizibarika. Ibisa nkaho byagwema M23. Ni imirwano yamaze amasaha, benshi bavuga neza ko agera kuri 7, maze M23 ikaza kubona intsinzi. Habanje gukorwa ikimeze nkaho ari ukugota uyu mujyi, ndetse ibyagoye izi ngabo z'abarundi zashakaga gusohoka zihunga, ariko kandi M23 yazisigiye akayira gato ko gusohokeramo mu gihe byaba byamaze kubakomerana. M23 kandi yifashishije imbunda zo mu bwoko bwa BM24 Combat, izi ziremereye cyane zifashishwa ku rugamba. Ibi rero byatumye igisirikare cya leta ya Kongo gisa naho gitsinzwe muri uyu mujyi nyuma y'imirwano yamaze amasaha menshi cyane, ariko benshi bemeza neza ko ingabo z'abarundi zahaguye ari nyinshi cyane. Ibintu byababaje ku buryo bukomeye cyane igisoda cy'u Burundi. Kugeza ubu ibiturika biracyumvikana, ariko abenshi bemeza neza ko uyu mujyi wamaze kubatombe bidasubirwaho. Intare za Sarambwe zirimo zirahabyina, ndetse bisa naho byarangiye. Gusa abasirikare bakuye muri uyu mujyi, ni ukuvuga ingabo za leta ya Kongo, Wazalendo n'abandi barimo abarundi, ntabwo bari kure cyane, bitewe n'uko batakomeje kwirukankanwa na M23 yabanje no kurwana kubamara muri uyu mujyi kugira ngo bakomeze kuba batekanye. M23 yirindaga ibitero bitunguranye bishobora kuza kuyibaho, birimo guturitsa amabombe ku mamodoka yayo ndetse n'ibindi birindiro yamaze gushyira muri uyu mujyi. Kandi hamaze kugaragara amabariyeri menshi akurwaho yari yamaze gushyirwamo n'abawazalendo ndetse n'ingabo za leta ya Kongo, mu rwego rwo kwirinda ngo abatasi cyangwa se abadafite ibyangombwa byo kubabarizwa muri uyu mujyi kuba bahindira. Ibyaje gutuma M23 nayo ita yongera kumera nkaho ibohoye uyu mujyi. Ubujura ndetse n'ubwicanyi bumaze iminsi bukorerwa muri uyu mujyi bisa naho byahagaze, nubwo ibiturika byo bicyumvikana. Abaturage basabwe kuguma mu mazu yabo mu gihe baza kumenyeshwa, ndetse igihe kandi gisa naho kiri kwegereza, kuko bisa naho amasasu arimo aragenda agabanuka. Ubu tuvugana rero hakomeje kumvikana umwuka mubi hagati y'igisirikare cy'u Burundi ndetse na Wazalendo bakomeje gusubiranamo, ariko sibyo turi butinde kuko barashinjanya kuvunishanya ku rugamba. Reka twigire mu nkuru zikomeye cyane zimaze kubera hariya za Puezero neza mu mihanda yerekeza mu Minembwe, Mikenke ndetse mu mujyi wa Uvira n'ibindi bice bitandukanye.
ahangaha hagaragaye ingabo za MLDP twirwanaho zisa naho zibyina intsinzi zerekana neza ko urugamba zamaze kurutsinda. Ni mu gihe iki gice cya Puezero ari igice gifite akamaro gakomeye cyane ku baturage ba Minembwe bari bamaze iminsi barashyizwe muri karantine cyangwa se mu kimeze nka guma mu rugo, kuko bari barabujijwe gusohoka muri ibice ngo babe bahahira mu bice bitandukanye, kugeza ubwo ibiciro by'abapandanye ikiro cy'isukari kikaza kugera hafi ku madolari 7 agera mu bihumbi 10 birenga by'amanyarwanda. Ibintu rero byakomeje kubabaza abanyamurenge, ibiciro birapanda ndetse bisa nkaho byikubye inshuro 7, ndetse benshi bakemeza neza ko ubu ari ubuzima wazarendo ndetse n'igisirikare cy'abarundi bahisemo kubeshamo aba baturage kugeza kuri ubu bamaze kubohorwa na M23. Bijyanye n'imitego M23 yagiye kugaragara itega iki gisirikare bahanganye mu rugamba, ubwo ni igisirikare cya leta ya Kongo ariko kandi n'abarundi muri rusange. Nakubwiye ibyabereye Ikibumba hashize umwaka hafi n'amezi 2 cyangwa 3, M23 ubwo yari mu nkundura ikomeye cyane, ubwo yarwanaga n'izi ngabo. Abarundi nibwo bari bakigera kuri iki kibuga cy'imirwano hariya za Kibumba muri Kivu y'amajyaruguru, ibice bitandukanye hariya bivugwa neza ko za Petit Masisi n'ibindi bice bitandukanye za Nturo, imirwano yose yahaberaga abarundi bahuraga n'uruva gusenya. Ariko ibyabereye Kibumba ubwo abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo bari muri operasiyo ikomeye cyane yo gushakira inzira bagenzi babo, abarenga 80 basanzwe bacitse imitwe bisanze mu mitego ikomeye cyane ya M23 bari ahameze nko mu Gikuyu. Ibi bisa naho byisubiyemo neza mu nkengero z'umujyi wa Baraka. Aha niho hari kubera igisa naho hari imirwano ikomeye cyane, ingabo z'abarundi zongeye gupfa nk'uko bitangazwa. Bamwe baravuga ko arambushi izi ngabo zaguyemo, abandi bati ni imitego. Urumva byagenze gute? Ubu tuvugana ingabo z'abarundi zaje kwisanga ziguye mu cyo twakwita umutego, ariko kandi nambushi yari yatezwe. Ariko kandi aba basirikare b'abarundi bacagare hamaze gutegwa bimeze nk'ibiturika, amagrenade ndetse n'ibindi birokete bivugwa neza ko byari byatabwe aho abasirikare bari bunyure. M23 yari yamaze gukurura igisa naho hari inkuru z'uko uyu musirikare uyoboye urugamba ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo ndetse n'abarundi bari bamaze gupanga operasiyo ikomeye cyane yo kwirukana M23 mu nkengero z'umujyi wa Baraka. Iyi operasiyo igitangira, abari bayitangije bose bahise bahasiga ubuzima, ndetse bari batezwe ambushi ikomeye cyane aho n'abageragezaga kuza gufata mayiti. Ubwo ndavuga izi mirambo, iyi mirambo y'abasirikare bari bamaze kugwa muri ambushi bahuraga n'uruva gusenya. Bisa nkaho M23 itari yigeze iva hafi aho yakomeje kubasheringaho ndetse no kubavunderezaho ibiturika biremereye cyane. Ubu tuvugana n'amarira menshi cyane, benshi baravuga neza ko M23 yongeye gukora ikimeze nka operasiyo kubakubitisha inkuba. Baje kwisanga baguye muri iyi mitego nk'uko biri kugenda bigaragazwa. Ubu tuvugana rero umwuka ni mubi, ndetse bisa nkaho igisirikare cya leta y'u Burundi gikomeje kugenda kigaragaza ko kiri gutsindwa urugamba mu buryo bw'amaherere, aho bavuga ko bakomeze kugenda bamera nkaho bagambaniwe. Nyamara birengagiza neza ko bamwe mu bakuriye ubutasi bwabo bamaze gucakirwa, ndetse aribo bari kugenda bamena amwe mu mabanga yakoreshwaga n'iki gisirikare. Ubu tuvugana rero haravugwa ikimeze nka bombori hariya ku butaka bw'u Burundi. Perezida w'igihugu cy'u Burundi na n'ubu igisirikare ntago aragisobanura ngo agikomveka cyemeza uburyo ingabo zabo zirimo zirashirira kuri ubu butaka bw'iki gihugu cya Kongo. Nyamara akomeza gushimangira neza ko ari ugufasha umuturanyi, mu gihe bo babona ko ari ugukunda umuturanyi ukaruta uko wikunda. Abarundi baravuga ko igisirikare cya leta ya Kongo kimenyereye intambara kizihoramo kugeza na n'ubu. Iki gihugu cy'u Burundi bakibaza uko cyitaye muri iyi ntambara isa nayo idateze kurangira, aho abarundi bakomeje kugenda basiga ubuzima ari benshi cyane. Ibi rero bikagenda bisobanura ko igisirikare cya leta ya Kongo ndetse n'u Burundi hakomeje kugenda hazamo ibibazo bikomeye cyane, aho abarundi bifuza neza ko ingabo zabo zava muri iyi mirwano. Nyamara perezida w'iki gihugu cy'u Burundi ukomeje kwivugira neza ko Tshisekedi ari best friend we, atamutererana, bagakomeza kugenda bakorana. Rero izi ngabo z'u Burundi ziraza kurikoroza, kuko bamwe
bamwe baravuga neza ko ibi byose biri kugenda bitakariza perezida w'igihugu cy'u Burundi amahirwe yo kongera kuyobora iki gihugu cy'u Burundi mu matora ari gutegurwa kuri ubu butaka. Ubu tuvugana amazina menshi y'abasirikare bafashwe uyu munsi n'abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo n'abarundi, ariko abarundi nibo bagiye bagarukwaho cyane. Ibi byose byakozwe na Twirwaneho ndetse bivugwa neza ko yafatikanyije na M23 muri operasiyo zikomeye cyane zimwe na zimwe zagiye zikorerwa muri ibice bya Mikenke ndetse na Minembwe. Ubu tuvugana Minembwe mu isantere M23 ntabwo yahagaragaye, ariko Twirwaneho niyo yagaragaye irwanira n'itangazamakuru isoma amwe mu mazina y'abarundi ndetse n'aho bakomoka n'imiryango yabo aho ituye nyuma y'uko bari bamaze gupfira kuri ubu butaka. Inkuru iravuga neza ko mu gihe uyu mutwe wa MRDP Twirwaneho izi ngabo z'abanyamurenge zasomaga aya mazina y'abasirikare b'abarundi bamaze kugwa kuri ubu butaka, ibi ngibi byahise biteza intugunda, imyivumbagatanyo interine mu gisirikare cya FDNB, ubwo ni igisirikare cy'u Burundi nyine. Amazina yasomwe namwe mu mazina menshi cyane yiganjemo urubyiruko rukiri ruto, abasore bavutse mu mwaka wa 2022 bafite imyaka 24 ndetse n'abafite 23 no biganje mu bamaze kugwa kuri ubu butaka. Inkuru ibaza abasirikare b'u Burundi niba koko bazemera gukomeza gutikirira ndetse no kugwa kuri ubu butaka nyine bw'iki gihugu cya Kongo, kuko hamaze no kugaragazwa imirambo myinshi cyane. Ubwo umunyamakuru yanyuzaga kamera muri zimwe mu nzira nyabagendwa, kuri ubu ngubu zisa naho zitakiri nyabagendwa kubera ko imirambo y'ingabo z'abarundi igaragara mu bice byinshi cyane ahangaha, kugeza ubwo bamwe bemeza neza ko abasirikare b'u Burundi mu by'ukuri uwabashyingura yacoka, ndetse bagasaba abarundi kuza gutwara amayiti zabo. Ubwo urugamba ruba rushyushye abarundi bamaze gucanirwa, imirambo y'abasirikare babo isigara hano ku kibuga cy'imirwano. Ibintu bikomeza kugenda bibangamira abasanzwe bagenda muri iyi mihanda yerekeza Minembwe na Mikenke, kuko bavuga neza ko babangamirwa n'umunuko w'iyi mirambo y'ingabo z'abarundi. Ibi byose birakomeza kugenda byegekwa kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi, benshi bavuga neza ko yakomeje kugenda arangara ndetse atita cyane ku bijyanye n'umutekano w'ingabo ze ndetse imbere mu gihugu, ahubwo agafata umwanzuro wo kohereza izi ngabo z'u Burundi hanze y'igihugu, ari naho zikomeje kugenda zigwira. Ubu tuvugana bapfuye rero harimo abasore bakiri bato ndetse n'abakamanda babo, bivugwa neza ko aba bose imirambo yabo ifitwe na M23. Igisirikare cy'u Burundi ntabwo kiratangaza ikintu icyo ari cyo cyose, ahubwo bavuga neza ko hatangiye kimeze nk'aho ari ukutumvikana, aho abaturage batangiye kurakara ku butaka bw'u Burundi nyuma yo kumva amazina y'abana babo bamaze gupfira kuri ubu butaka bw'u Burundi. Ibintu rero ntago byoroshye. Kinshasa naho haravugwa igisa naho ari bombori nyuma y'uko Tshisekedi yakiriye inkuru ko indege yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 yasaga naho yari yatiye u Burundi bitewe n'uko oda yatanze y'ibikoresho bya gisirikare itaramugeraho. Indege rero ikimara guhanurwa nyuma yaho bivugwa neza ko isatumizwa inama y'igitaraganya y'abasirikare bakomeye hano i Kinshasa. Bivugwa neza ko bagiye guhatwa ibibazo ku bijyanye n'ibikoresho ndetse n'ibihombo bikomeye cyane iki gisirikare cya Kongo kimaze iminsi kigira, ndetse aho bivugwa neza ko hashobora kuza kugira bamwe bakurwa mu nshingano ndetse abandi bagafungwa bashinjwa kuba bakorana n'umwanzi bahanganye. Iyi nama bivugwa neza ko Tshisekedi ari we ubwe uza kuyiyoborera, ariko ni inama ishobora kuza gufatirwamo imyanzuro ishobora kumugwa neza cyangwa se ikamugwa nabi ugendeye ku batumijwe muri iyi nama. Ubutasi bw'igihugu cya Kongo baravuga neza ko bushobora kuba bufite amakuru ko hari bamwe mu basirikare b'igisirikare cyabo ndetse biganjemo bakuru bakomeje kugenda bakorana n'umutwe wa M23. Umusozi wa Baruta wongeye kuberaho ibitendo bikomeye cyane, bisa naho abarundi uyu musozi wabereye inzira y'umusaraba ku mirwano ikomeye cyane bahanganagamo n'igisirikare cya leta ya Kongo. Abarundi kandi inkuru zivuga neza ko ibyo bahuriye nabyo kuri uyu musozi bisa naho biteye ubwoba, kuko ingabo z'abarundi
z'abarundi zahicuye zari nyinshi cyane nyuma y'uko uyu musozi ugoswe ndetse ukazengurukwa n'ingabo za M23 bikaza kurangira abarundi bari bahari babaretse bagatangira kurasa amasasu ndetse n'intwaro bari bafite bakarasa bagasheringa bagira ko bari kwirukana M23 yari hakurya. Kumbi M23 yamaze kubagota ndetse amasasu amaze kubashana kuko nta ramforo cyangwa se na backup bari bubone ibageraho bamaze gukoterwa kuri uyu musozi. Ibyo byaje gutuma M23 itangira kuzamuka ibataka ibasanga kuri uyu musozi. Amasasu yari yamaze gushira ndetse bisa naho n'abasirikare bakuru bari bakamandinze uru rugamba bari bamaze kuba bava muri ibi bice bitewe nuko babonaga neza ko hashobora kuza kuba ibitendo bikomeye cyane. Abasirikare barenga 150 b'abarundi batangiye kwirwanaho bakoresha bimwe mu bice by'amabuye nk'uko byagaragaye nyuma y'uko amasasu yari abashiranye bazengurukiwe kuri uyu musozi. M23 yabarashaho amasasu menshi cyane bisa naho bafashe umwanzuro wo kurekera kurwana, basa naho bamanitse igitambaro cy'umweru cyerekana neza ko batagishoboye guhangana. Aha rero ibyababayeho nibyo benshi bavuze neza ko ari ibintu bibi cyane. Ubwo izi ngabo z'abarundi nyuma y'uko zari ziri kwikarakasa zifite igitutu gikomeye cyane zirimo zirasa ubutisa, bisa naho M23 yahise ifata umwanzuro ukomeye cyane maze ihita ibasanga kuri uyu musozi aho itigeze inababarira mu gihe bari bafashe umwanzuro usa naho ari umwanzuro wo kuza kuba bashyira imbunda hejuru bakerekana neza ko batakishoboye kurwana. M23 yavuze neza ko icyatumye babanika izi ntwaro ari uko zari zamaze gushiramo amasasu, naho ubundi bari bafite umutima wo gukomeza kurasa paka, ari nacyo cyatumye M23 nayo ibinjirira ibarasa nta mbabazi. Abasirikare barenga 150 bahasize ubuzima. Ibintu bivugwa ko byageze ku butaka bw'u Burundi hariya Igitega aho perezida w'igihugu cy'u Burundi atuye. Bamwe mu basirikare basa naho bari gutekereza iyi nkuru ngo bagahinda imishyitsi bagatitira cyane bitewe n'ibitendo bikomeye cyane byakozwe n'intare za Sarambwe muri ibi bice. Ubu tuvugana rero hakomeje kugenda hagaragara ibisa naho ari imiyaga myinshi cyane irimo irakubita yerekeza mu mujyi wa Uvira. Ubu tuvugana imiyaga myinshi cyane irerekeza mu mujyi wa Uvira. M23 yamaze kuva mu birindiro byayo imanuka nyuma yo gufata Puezero, agace kari strategique mu by'urugamba kurusha utundi mwabira bice. Ubu yamaze kumanuka neza amabariyeri ya Wazarendo yamaze kugenda akurwa mu nzira. Ikigezweho ni iki ko ari ukwinjira muri uyu mujyi wa Uvira. Abaturage bari babarizwa mu bice bya Minembwe ndetse n'igice kinini cya Mikenke basaga naho bashyizwe muri karantine mu kato muri guma mu rugo n'amabariyeri y'izi ngabo za Wazarendo na FDLR zabafungiranye zidashaka ko bongera gutarabuka. Aya yose yamaze gukurwaho, imihanda myinshi yamaze kuba nyabagendwa. Ibyo benshi cyane bavuga neza ko M23 ahigeze hahita hahinduka amahoro, ariko kandi hakomeje kugaragara imirambo myinshi cyane muri izi nzira ndetse n'iyi mihanda. Ni imirambo y'ingabo z'abarundi yanyanyagiye nyuma y'imirwano yamaze kugenda ihabera. Ubu tuvugana rero inkuru yamaze gucicikana ko uyu mugabo Generali Byamungu ariwe wayoboye ndetse wanatanze itegeko ry'iyi ambushi ikomeye cyane, imitego ingabo z'abarundi zamaze kugwamo, ndetse uretse kuba hafashwe Colonel Ndikumana wo mu ngabo z'u Burundi. Amakuru yemeza neza ko haraswa abandi basirikare benshi cyane b'abarundi ubwo bari bamaze kugwa mu gacuka ingabo za M23 basa naho batiteguye baza gutungurwa n'ibyo babonye. Amakuru aremeza neza ko igisirikare cya FC M23 cyaje kuba gicakira uyu mugabo bitewe n'amatsinda y'abasirikare ba M23 bari bamaze kwiteguriza ingabo z'abarundi zari zafashe umwanzuro wo kwigira muri iyi misozi ndetse ikikije umujyi wa Uvira nk'uko amakuru agenda abivuga. Amakuru rero aremeza neza ko ubu inkuru mbi zamaze gucicikana, communication yihuse cyane. Aba hakurya i Bujumbura na Kinshasa baza kumenya izi nkuru ko iyi migambi yamaze gupfuba, ndetse amakuru akavuga neza ko ubu perezida w'igihugu cy'u Burundi Son Excellence uyu nyiri cyubahiro Generali Neva yamaze kuba atangira operasiyo zikomeye cyane zo kureba uko yagabanya umubare w'abasirikare b'u Burundi
bari kuri ubu butaka maze ngo bakaza kujya hafi n'umupaka w'u Burundi aho kuba bakomeza kwishora muri uru rugamba. Ibi byo kuba bashyira abasirikare hafi n'umupaka w'u Burundi ni mu rwego rwo kugabanya abasirikare maze ngo bakaza kuba babashyira ku mipaka bakaba bakirinda guterwa n'uwari wese uturutse kuri ubutaka bwa Kongo, ariko kuba bakongera kugaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba ngo bikaza kugenda abikurwaho. Amakuru rero aragaragaza neza ko ubu tuvugana igikuba cyacitse n'ubundi imisozi ikikije umujyi wa Uvira bisa nkaho 23 ikifitemo ijambo rikomeye cyane. 23 kandi yamaze kugaragaza neza ko abasirikare benshi cyane yamaze kohereza muri ibice nabo bari bamaze kwametiriza basaga n'abafite mapu ya buri gace, dore ko amakuru avuga neza ko izi ngabo z'u Burundi no kuba zaguye muri uyu mutego ari uko zagenderaga inzira zisa naho zitamenyereye. Ibi bice ni ibice by'imisozi harimo ibibaya, ndetse kugenda muri ibice utamenyereye ushobora kwisanga waguye mu gacu k'ingabo nk'uko byabaye kuri izi ngabo z'u Burundi, ariko byari byamaze gupangwa na 23 kugeza ubwo urupfu rwa Colonel Ndikumana w'u Burundi bamwe bagiye bita urupfu ariko atishwe ahubwo yafashwe ari muzima. Uyu mugabo ubu tuvugana ari mu maboko ya AFC 23. Ibi byose biri kuba mu gihe igisirikare cy'u Burundi kiri mu mujyi wa Uvira cyamaze gushya ubwoba, bavuga neza ko 23 mu gihe cyose ibifite ibi bice twakita iby'ingenzi ahangaha ku butaka bwa Kongo bikomeza kugenda bigora ndetse bigahangayikisha ku buryo bukomeye cyane ingabo ziri mu mujyi wa Uvira. Bisa nkaho imisozi yose n'ubundi ikikije umujyi wa Uvira 23 yamaze kugenda iyigarurira, uretse imisozi mikeya bivugwa neza ko igomba kwerekezwamo ingabo ndetse igashingwaho zimwe mu mbunda ndende zirasakure zishobora kurasa mu mujyi wa Uvira mu gihe haba habaye iyi kesi yose ishobora gutuma 23 yadivansinga ikerekeza muri uyu mujyi rwagati. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo amakuru yamaze kugaragaza neza ko abenshi basa naho uru rugamba bamaze kurushyira mu maboko y'abarundi. Ibyo abarundi bavuga neza ko bibananiza cyane, ndetse n'ibi bice baba batamenyereye nko kuri ubu gutakaza umwe mu basirikare bakuru ndetse umwe mu bakamanda b'urugamba ndetse akaba umwe mu bari bafite runini cyane bafatiye izi ngabo z'u Burundi. Ibi nabyo biraza kugenda bica intege ingabo z'abarundi. Bivuga neza ko ubu ngubu zamaze no gufata umwanzuro ukomeye cyane wo kwerekeza ku mipaka gusa bakaza kurekera izi ngabo z'u Burundi, izi ngabo za leta ya Kongo zikaza kuba zirekerwa urugamba, abarundi bakaza kwisubirira inyuma hafi n'imipaka yabo. Ibi rero biraza gushyira mu kaga gakomeye cyane Tshisekedi kuri ubu ngubu. Ingabo ze zari zaramaze kumera nkaho zidebetse ndetse zigaragaza neza ko urugamba rusa naho rwamaze kujya mu ntoki z'abarundi 100%. Ibice bitandukanye abarundi barimo basa naho bari kwitegura kuba bavamo, kuko byagaragaye neza ko 23 ikomeje kugenda ibababaza mu buryo batari bateganyije. Ubu tuvugana inkuru zituruka i Bujumbura ndetse na Gitega ni inkuru mbi cyane zemeza neza ko abasirikare b'u Burundi basa n'abatangiye ikimeze nkaho ari ukwigumura, kwigaragambya. Abasirikare benshi ntabwo bumviye filozofi yo kohera abasirikare b'u Burundi kuri ubutaka bwa Kongo aho bakomeje kugwa. Ibi byose bikegekwa ku mukuru w'iki gihugu cy'u Burundi nk'uko amakuru akomeza kugenda abigaragaza, ndetse hakaza kuvugwa amakuru menshi cyane yemeza neza ko uyu mugabo Colonel Ndikumana atari we wenyine wacakiwe, ndetse ko hari n'abandi bahasize ubuzima nabo babarizwa mu basirikare bakuru ndetse mu gisirikare cy'u Burundi. Habaye operation Karabutaka aho 23 yatumye abasirikare bo mu itsinda rikomeye cyane rya Special Force abakomando ruharwa nabo bari hafi aho bakomeza kugenda babungabunga backup snipers. Bivugwa neza ko bagera kuri 4 bacungaga igitero cyose gishobora kuza kugaba, ndetse yaba ari icya drone ndetse n'ikinyuze ku butaka cyashoboraga kuza kwitambika iyi operation. Ibyatumye iza kugenda neza iba successful 100%. Ubu tuvugana 23 yongeye gucakira bamwe mu bacancuro kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.
Inkuru zivuga neza ko aba bacancuro nubwo bafashwe ariko batahise bicwa, uretse umwe wari bamaze gukomereka ku buryo bukomeye cyane, wakomeretse mu mirwano yabayeho gukozanyaho muri iyi operasiyo. Iyo operasiyo bivugwa neza ko nta musirikare n'umwe wa 23 ubashije kuhakomerekera, kuko ni operasiyo yatunguranye cyane, ndetse ibisa nkaho hari habayeho kwirara ku buryo budasanzwe, aho aba bacancuro nta gisa nkaho cyari ikidasanzwe kibarinze. Ubusanzwe bano baba bafite abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo, ndetse basa naho ari n'abakomeye babacungira umutekano kugira ngo bakomeze kwifashisha aba bacancuro mu bijyanye no kugurutsa amadrone no kurasa ibibombe bakoresheje izi Sukhoi 25 ndetse n'izi za CH4 ndetse na drone zo mu bwoko bwa kamikazi. Aba rero bisa naho aribo bari bafatiye runini igisirikare cya leta ya Kongo mu bijyanye n'ibitero by'ikirere. Kuri ubu rero ntabwo birimo birakunda. Ikigaragara nuko igisirikare cya M23 gikomeje kugenda gikora operasiyo zose zishoboka kugira ngo kibashe kugenda gica intege igisirikare cya Kongo cyari cyarakomeje kugenda cyifashisha izi mbaraga z'abacancuro mu bijyanye n'ikoranabuhanga ndetse no kuba bakontorora ikirere ndetse no kugurutsamwo amadrone. Ibi rero bikaza kugaragaza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo intsinzwi yacyo iri kugenda igaragara mu bice bitandukanye. Abasirikare b'u Burundi kugeza ubu bongeye kugwa muri ambushi ikomeye cyane ya M23, aho agahinda kongeye gutaha i Bujumbura na Gitega ndetse na Kinshasa muri rusange. Ibi byose birakomeza kugenda biba umutwaro ukomeye cyane kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi uri kwitegura amatora y'umukuru w'igihugu muri uyu mwaka, ndetse bivugwa neza ko uyu mwaka uza umukuru w'igihugu ashobora kuzongera kwitambikwa ku buryo bukomeye cyane, kuko bisa naho abaturage benshi cyane bamaze kurakara, bavuga neza ko ingabo zabo ziri kugwa kuri ubu butaka byose bigizwemo uruhare n'umukuru w'igihugu, bishobora kumugiraho ingaruka zikomeye cyane. Ubu tuvugana hakomeje bombori zikomeye cyane ziri kuvugwa, ndetse benshi bakavuga neza ko harimo n'abakuru mu gisoda cy'u Burundi bamaze kugwa kuri uru rugamba. Ibi byose M23 akaba ariyo ibiri nyuma y'uko abarundi bari bamaze kwambuka bakagwa mu mutego, ndetse n'intwaro zabo zikaza kugenda zisigaranwa na M23 muri rusange. Ibintu ntago byoroshye na gato, ndetse hakomeje kugenda hagaragara umwuka utari mwiza ndetse hagati muri eta majoro y'iki gihugu cy'u Burundi, nk'uko inkuru zigenda zituruka Bujumbura na Gitega zibigaragaza. Ubu tuvugana rero hakomeje kugenda humvikana igisa naho ari ubwoba bukomeye cyane. Benshi bati iyi Kivu Republic iraza kuba iri mu ruhe rwego, ese iraza kwemezwa? Ariko benshi bamaze kugaragaza neza ko ibyangombwa hafi ya byose byamaze kugenda byemezwa. Amakuru aremeza neza ko M23 yagiye isabwa raporo z'imikorere yayo, ndetse hakoherezwa abo twakita nk'abasupervisor mu bihe bigiye bitandukanye, bagombaga kureba niba koko ibyo M23 itanga muri raporo imibereho myiza y'abaturage, uko umutekano umeze mu bice yamaze kwigarurira, ndetse niba bihura n'ibyagiye bitangwa. Ubuyobozi bw'ibanze bwashyizweho, igipolisi ndetse n'ibindi bikorwa remezo byatangiye gukorwa. Na n'ubu ku munsi w'ejo hagaragaye amashusho Corneille Nangaa ndetse n'abandi bayobozi b'umutwe wa M23 bari mu bikorwa byo gutangiza imihanda mishya izajya igendwamo, mu gihe muri iyi leta ya Kongo hatigeze hagaragara igitekerezo icyo ari cyo cyose cyo kuza kuba bashyiraho iyi mihanda izajya ikoreshwa n'abaturage mu buryo bwa transport, ndetse kimwe mu kibazo gikomeye cyane cyasanzwe kuri ubu butaka. Ibi byose nimwe mu byagiye bigaragaza neza ko iki gisirikare cya M23 cyamaze gushinga leta, ahubwo igisigaye ari ukubona zimwe mu mpapuro. Perezida w'igihugu cy'u Burundi yongeye kubwira perezida w'igihugu cya Kongo ko ibi ngibi bidashoboka, ndetse ko azamufasha guhangana kugeza ku munota wa nyuma. Nyamara bisa nkaho ibyo azahangana nabyo atabifitiye ubushobozi. Bashoboraga guhangana na n'ubu biracyaba ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariko hano nta masasu azaba hari, ndetse n'itegeko rigomba gutangwa. Wakongera kugaragara asa n'utera iki gice cyo ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko muri Kivu Republic ishobora kwemezwa, hashobora kuza
kubaho ikimeze nk'aho ari ugushinjwa kuba yahungabanyije ndetse ubusugire bw'igihugu runaka. Ibi bikaba byaza gutuma afatirwa ibihano birimo n'ibikakaye kugeza kuri ubu ngubu. Ubu tuvugana Tshisekedi yabuze yacira n'ayamira, abo yari yiringiye basa naho batakomeje kumva diru ndetse n'ibitekerezo yashyiraga ku meza, aho izi karita za politiki zacangiwe asa naho yatoyemo iz'ibigarasha mazima 23 ikomeza kugenda imurusha ibitekerezo nk'uko amakuru agenda abigaragaza. Abaturage b'abakongomani baturuka ku butaka bwa Kongo ni ukuvuga n'ababarizwa mu buhungiro mu bihugu bitandukanye, dore ko hari na benshi bari muri diaspora mu bihugu by'i Burayi ndetse n'ibindi bitandukanye, Europe ndetse n'ahandi. Aba bose bakomeje gushyigikira ko iyi Kivu Republic yabaho maze nabo ngo bakagira aho baturuka kugeza ubwo batangira gukora ibikorwa by'iterambere, ibikorwa bitandukanye biteza imbere iwabo. By'umwihariko abanyamurenge bo baturuka mu bice bya Minembwe banyotewe no kubona ibice byabo byarabohowe ndetse ibice byabo byongera kugaragaramo bababyeyi bagaragaraga ari abanyamasengesho cyane, ndetse n'inka zabo kugeza kuri ubu zakomeje kugenda zishimutwa zibwa n'izi ngabo za Wazalendo zifatikanyije n'ingabo z'Abarundi. Amabombi yabarasheho igihe kinini cyane bikaza gutuma imwe mu mihana yaratangiye kuzima ndetse yaramezemo ibyatsi bitewe n'uko bamwe bahunze, ariko nanone bagakomeza kugenda bashimira Twirwanaho yakomeje kugenda ihagarara mu birindiro byayo, igakomeza kugenda iburizamo iyi migambi y'izi ngabo nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigaragaza. Ubu tuvugana rero bisa naho Tshisekedi nta bushobozi agifite uretse kugenda agerageza kumvishamo 23 ko hajya agenge k'imirwano maze ngo bakongera kujya ku meza y'ibiganiro. Ibisa naho 23 yahaze kuko byavuzwe kenshi ndetse byagaragajwe kenshi n'iki gisirikare cya leta ya Kongo ndetse na leta ya Kinshasa muri rusange, nyamara bikaza kurangira aka gahenge k'imirwano aribo bakishe ndetse bakagaragaza ko bisa nkaho aba ari ibinyoma bya leta ya Kinshasa nk'uko byanagaragaye igihe haraswaga drone mu bice bitandukanye bya Rubaya, hari naho zahitaniye Wiringoma wari umuvugizi w'igisirikare cya 23. Ibi rero byose byabaye ari mu gahenge k'imirwano, bisa nkaho mu 23 kongera kwizera amagambo y'i leta ya Kinshasa bisa naho bigoye. Ubu tuvugana rero ntabwo byoroshye. Kivu Republic yatangiye guca amarenga, ibintu birakomeye cyane. Abasirikare benshi cyane mu gisirikare cya leta ya Kongo basa naho batangiye kubwira Tshisekedi ko ashaka yareka 23 ikagumana ibyo bice kuko n'ubundi Kongo n'ubutaka bunini, igihe baba bakomeje kubona neza ko uru rugamba batazarutsinda. Maze Tshisekedi wavuga neza ko ibi adakwiye kubyemera kuko ibice 23 yahisemo gufata ari byo bice bikungahaye ku butunzi ndetse kandi akaba ari cyo yifuza nk'ingenzi. 23 iza gufata initiative ikomeye cyane yo kubagabaho igitero kandi cyageze ku ntego kuko abarenga 30 bahise bahagwa diregite ndetse n'abahakomerekeye ni benshi cyane. Inkuru zivuga neza ko haje gutangwa umusada w'ubuvuzi, ariko bisa naho hari n'abageze aho bagombaga kuvurirwa amaraso yenda kubashiramo. 23 yatewe umujinya ku buryo bukomeye cyane. Izi ngabo abivugwa neza ko nazo ziri gutegura igitero gikomeye cyane, igitero rurangiza ngo gishobora kuza guhitana 23 ndetse kikaza kwigiraho ingaruka zikomeye cyane. Amakuru aturuka Kabunambu ya mbere na Kabunambu ya kabiri biravugwa neza ko hari guhererekanya amasasu y'urufaya hagati ya 23 n'iki gisirikare cya leta ya Kongo n'Abarundi, aho bari kurasana bisa nkaho birimo umujinya mwinshi cyane. Buri wese ari gushaka gutanga isomo rikomeye cyane ritari strategique ryo gufata uburyo hafatwa ndetse ngo no kugira ngo baye bakirukana izi ngabo mu bice ziherereyemo. Buri wese asa n'ushaka guhitana umwanzi. 23 iri kugerageza kwirinda kuko iherereye ku musozi wa Kabunambu ya mbere, ariko nanone ingabo za leta ya Kongo ziri muri za Kabunambu ya kabiri. Kuri ubu ngubu ahangaha biravugwa neza ko hari guturuka amakompura aremereye cyane, kandi inkuru zikavuga neza ko zamaze kodaringa igitero cy'indege. Bivugwa neza ko ishobora kuza kwifashishwa kugira ngo bahangane na 23 yamaze kubababaza cyane, aho yabiciye abasirikare nk'uko
amakuru agenda bigaragaza ibintu bigaragaza neza ko iki gisirikare cya leta ya Kongo cyamaze guhabwa isomo rikomeye cyane. Benshi bati umujinya urakubitisha iki gisirikare cya leta ya Kongo kiri kwishora muri iyi mirwano isa naho iremereye kikimara no gutakaza abasirikare bangana gutya. Baraza guhuzagurika ahubwo intare za Sarambwe zirakomeza kubacucuma ndetse zica abandi muri bo. Ni nako biri kugenda. Hahise hasohoka inkuru yemeza neza ko mu 23 mu bitera ingabo za leta ya Kongo zakomeje kugenda zigabaho yongeye guhagarara mu birindiro byayo ndetse yongera kurasa nta mbabazi izi ngabo nk'uko bitangazwa. Aha mu bice bya Kabunambo ndetse no mu bice bya Runingu ndetse n'ahandi haravugwa imirwano ikomeye cyane, aho igisirikare cya leta ya Kongo gikomeje kugerageza kugaba ibitero kuri 23. Bisa nkaho 23 yatangiye guca amarenga yo kwinjira muri umujyi wa Uvira nk'uko biri kugenda bigaragara. Abaturage baravuga neza ko bariyeri nyinshi cyane zari zaramaze kuhashyirwa n'igisirikare cya leta ya Kongo. Kuri ubu ngubu nta nimwe ikiyabarizwa. Haragaragara ahantu hasa naho ari urujya n'uruza, nubwo abaturage atari benshi bitewe no kwikanga ko hashobora kuza kuraswa kuko imisozi ihitegeye ndetse n'ibice bihakikije. Hagaragara intwaro nyinshi cyane ku ruhande rw'igisirikare cya 23, ariko n'abari mu mujyi wa Uvira bisa nkaho bamaze gutegura igitero gikomeye cyane ndetse gisa naho cyamaze kunozwa. Bategereje guhabwa amategeko n'abakamanda babo kugira ngo bahite bafata umwanzuro wo kwataka. 23 iri kurebana ayingwe ndetse bacungana ku jisho n'iki gisirikare cya leta ya Kongo kiri muri uyu mujyi wa Uvira, aho isaha n'isaha hashobora kuza kumvikana imirwano iremereye cyane. 23 yataka uyu mujyi wa Uvira ku buryo buri ofisiyeri cyangwa se iki gisirikare cya leta ya Kongo cyongera kugerageza igitero cyo kwimura 23 muri ibi bice nk'uko bakomeje kugenda babigerageza, nubwo bikomeje kugenda bisa naho bibagora ndetse bikagaragara neza ko iki gisirikare cyagiye kigorwa nuko 23 yamaze kwitangira uyu mujyi ndetse ijya mu misozi ukikije aho biri kubagora kugira ngo babe bahakurwa nk'uko bigaragara. Igisirikare cya leta ya Kongo abarundi bagerageje gukoresha n'indege ya Sukhoi 25 nk'uko bigenda bigaragara. Byaje kurangira iya mbere iraswe ndetse isubira ku butaka bw'u Burundi. Kugeza kuri ubu ngubu babivuga neza ko idafite ubushobozi bwo kongera kuhahaguruka bitewe nuko 23 ibiri muri iyi misozi bishobora guhanura indege yose ikoresheje amakompura asanzwe. Ibintu byagiye bigora izi ngabo z'abarundi n'igisirikare cya leta ya Kongo. Ibice bitandukanye byo biracyaberamwe imirwano ikomeye cyane. Nk'ubu tuvugana hari imirwano iri kuvugwa neza ko 23 iri kweregeza Kisangani neza mu nkengero z'umujyi. Humvikanye amasasu menshi cyane aho abarindiye umujyi bamaze kujya ku gitutu gikomeye cyane. Bemeza neza ko intare za Sarambwe zamaze kubasatira ndetse badafite aho kuzicikira. Ni ibitero bivugwa neza ko 23 iri kubikora kugira ngo igabanye imbaraga ziri guturuka hariya nka Ramforo ndetse ize no kuboroka zimwe mu nzira zizana ibikoresho hariya mu mujyi wa Uvira. Ibi kandi ikabikora kugira ngo ikomeze kugenda isa naho ikomeza kugenda ibabariza izi ngabo ziri mu mujyi wa Uvira ahangaha ziri ndetse nazica intege kugira ngo igihe cyo kwataka umujyi ize kuba ifite imbaraga bitandukanye. Naba ngaba badashobora kubona Ramforo iturutse inyuma yari yose uretse inzira yonyine ishobora kuza kwerekeza ku butaka bw'u Burundi inyuze ku mupaka wa Kavimvira ndetse na Gatumba. Amakuru aravuga neza ko intwaro z'abarundi zikiza kuri ubu butaka ariko zitagaragara zikoreshwa. Benshi bakavuga neza ko zishobora kuba zibikiwe imirwano ikomeye cyane, ari nako 23 igenda inyuzamo ikagaba ibitero ahaherereye izi ntwaro nk'uko byagiye bigaragara ndetse zikamba zigenda zangizwa zimwe muri zo. Abasirikare benshi cyane b'ingabo z'u Burundi bakomeje kugwa kuri iyi mirwano, aho bivugwa neza ko n'uyu munsi mu gitondo hagaragaye imodoka zigera kuri 4 zitwaye imirambo. Aho bivugwa neza ko yari igiye gushyingurwa mu ibanga rikomeye cyane ku butaka bw'u Burundi, aho abarundi bataba bashinzwe kumenya cyangwa se batemerewe kumenya byinshi cyane kuri abasirikare babo nk'uko byagiye bigaragara. Byari bisanzwe bizwi neza ko abamapeti makuru aribo bajyanwa ku butaka bw'u Burundi, abandi bagashyingurwa mu byobo rusange hariya ku butaka bwa Uvira. Ibyagiye binababaza aba basoda b'u Burundi. Kuri ubu ngubu haje kugaragara ikimeze nkaho ari promotion niko twabyita, bitewe nuko hajyanwa abasirikare bose batarobanuwe bajya gushyingurwa ku butaka bw'u Burundi. Ibintu bikomeje kugenda bituma muri eta majoro y'ubu Burundi humvikana uruntu. General Prime Niyongabo, umugaba mukuru w'ingabo z'u Burundi, akomeza kubwira perezida w'igihugu General Neva ko yakabaye agabanya umubare w'abasirikare ndetse byaba ngombwa kanabamara kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko bitewe n'amabwiriza ndetse n'amasezerano yagiranye na perezida w'igihugu cya Kongo bisa nkaho ibi atabikozwa. Bikomeje gutuma habaho kutumvikana hagati y'aba basirikare ndetse n'abayobozi b'u Burundi muri rusange. Igisirikare cya leta ya Kongo nyuma yo gutsindwa ndetse kikagaragaza neza ko
imbaraga zabo n'iz'abarundi zamaze kuba ubusa imbere ya M23 yasaze yasizuye mu kibaya cya Rusizi ikomeje kugenda yacucumiriza ingabo. Bongeye gufata umwanzuro ukomeye cyane wo guhagurutsa kajugujugu. Iyi ni indege mbi cyane y'intambara yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 yahagurukiye ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye ku butaka bw'u Burundi. Inkuru ziravuga neza ko iyi ndege yahagurutse kandi zari ebyiri zonyine zihasigaye bitewe n'uko izindi zagiye zigwa muri iyi mirwano, ari nayo mpamvu igisirikare cya leta ya Kongo cyari cyarafashe umwanzuro wo kureka gukoresha izi ndege kuko zashoboraga gushira nk'uko zagiye zigwa mu bice bitandukanye hafi n'ikiyaga cya Tanganyika. M23 yarazihahanuriye izihanurira mu bice bitandukanye nk'uko amakuru yagendaga bigaragaza, twagendaga tubibabwira. Kuri ubu ngubu indi kajugujugu y'igisirikare cya leta ya Kongo nimvuga kajugujugu ze kumva indege mbi cyane yitwa Sukhoi 25 cyangwa Su-25 nk'uko benshi cyane bayita. Iyi yongeye guhagurukira ku kibuga cy'indege cy'u Burundi cyitiriwe Melchior Ndadaye hariya za Bujumbura, akaba ari naho yahagurukiye ije kurasa ndetse ngo no kurimbura ingabo ndetse n'ibirindiro byazo za M23 mu birindiro hano mu kibaya cya Rusizi. Ibi rero ntabwo byagenze neza kuko iyi ndege M23 yarashishije imbunda zikomeye cyane zirasa amakompura ashobora guhangana n'indege ziri ku musozi wa Kabunambo ya mbere. Ahangaha rero ibi byaje kugaragaza neza ko iyi ndege yaje kuraswa, ndetse inkuru zikavuga neza ko ikimara kuraswa yaje kuzenguruka igira ngo ibe yasubirayo, ariko yari yamaze kwangirika ndetse biza kurangira iguye mu ishyamba rya Mikenke nk'uko amakuru abigaragaza. Igisirikare cya leta ya Kongo cyongeye gukorwamo nk'uko amakuru bigaragaza. Ni igihunga gikomeye cyane ku ngabo ziri kurwanira ku butaka ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo, kuko bari bazi neza ko izi ndege ariyo makiriro bari basigaranye. Hari hasigaye indege ebyiri nyuma y'uko izindi zagiye zangizwa, ndetse na drone zikaba zitari kubona uko zifashishwa mu buryo bworoshye. Ubu aho bari biteza amakiriro naho biranze, bisa nkaho iyi ntambara itari buze korohera iki gisirikare. Amakuru agaragaza neza ko M23 ibikoze ndetse ikaza kubigeraho nyuma y'uko indege yaturutse hakurya ku butaka bw'u Burundi. Indege za M23 zigera kuri ebyiri za kajugujugu bivugwa neza ko ikoresha zidaherereye muri ibi bice yemeje kurwana y'ubutaka, ariko ikaba nayikoresha drone nk'uko amakuru abigaragaza. Inkuru rero ikavuga neza ko M23 nta yindi shuwa yari ifite uretse ko indege yagombaga guhaguruka amakuru yamara kuba yagera ku bari mu kibaya cya Rusizi ndetse n'abari ku misozi ya Kabunambo ya mbere, bikaza kuba bisa nkaho byabaye nko guhuza amakuru ndetse mu buryo bwihuse. Iyi ndege ikimara kugera muri iki kirere yaje kuraswa, ndetse aho yatangiye kugenda iri gushya. Iyi ndege inkuru zivuga neza ko yashoboraga gusubira ku butaka bw'u Burundi kuko ifite ubushobozi bwo guhangana n'ikibazo icyo ari cyo cyose, ariko bitewe n'uko yari yamaze kwangizwa, amakuru avuga neza ko byayiviriyemo guhanuka ubwo yakataga igerageza gusubira ku butaka bw'u Burundi, ikaza kugwa mu ishyamba rya Mikenke naryo ryegereye ibice M23 ikontorora, ndetse aho yabaye umuyonga. Bivugwa neza ko yari irimo abasirikare bari kuyikoresha, ndetse binagaragara neza ko iyi ndege yarashwe itaratangira kurekura ibikompura biremereye cyane mu bice M23 ikontorora. Iyi ndege bigaragara neza ko yari yaje isa n'igamije kurimbura, kuko bivugwa neza ko iyi ndege ikirekura igikompura kimwe M23 byonyine ubu haba hari kuvugwa indi nkuru, kuko iyi ndege irasa iri mu birometero bya kure kandi ikaza kwegera igakurura amakuru atandukanye ayifata amashusho, ndetse ibishobora no gukurura amajwi ikaba yakerekana na systeme zikoreshwa n'igisirikare aho iherereye. Ibi byose ntabwo yigeze ijyana ubutumwa yarizanye, dore ko yanarashwe itaramgera mu bice yagombaga kurekuriramo ibi bikompura byayo, ndetse dore ko aho irashe hahinduka inkangu neza itaka rikarenga ku bantu. Ibi byose M23 yabikoze, ndetse aho yabigezeho ku bufatanye n'igisirikare cyayo, ndetse na twirwanho y'abanyamurenge nayo ikomeje kugenda yihisha mu kuboko kwa M23 igakomeza guhangana n'aba bacancuro ndetse n'izindi ngabo zari zigamije kuyirimbura hariya mu Minembwe. By'umwihariko abasirikare ba Wazalendo M23 yafashwe nk'umucunguzi wa Minembwe ndetse n'abanyamurenge, ariko benshi bakomeza kugenda bayobya amarari bakavuga neza ko M23 idakunda aba banyamurenge, ahubwo ngo leta y'u Burundi yikomeje kugenda ibashyigikira. Ibintu abanyamurenge bakomeje kugenda barwanya bivuye inyuma, ndetse bakomeza kugenda bagaragaza neza ko yitaza kuba M23 ndetse benshi baba batakiriho. Ibi kandi birakomeza kugenda bigaragazwa n'ibimenyetso byinshi cyane, kuko izi ngabo zatwirwaneho na M23 bagiye bakoranaho M23 yagiye ibafasha ndetse no mu
myitozo itandukanye. na 23 kandi yagiye ibafasha mu kubaha zimwe mu ntwaro z'imbunda zo mu bwoko bwa AK47 ndetse n'izo mu bwoko bwa mitrailleuses nk'uko amakuru abivuga, ndetse zigira kuri ebyiri zagiye zifasha uyu mutwe wa twirwaneho kurasira kure wazarendo zari zije kubahungabanyiriza umutekano. Imikoranire ya twirwaneho na 23 ikomeje kugenda igera ku ntego, ariko kandi 23 yo ikomeje kwesurana n'izi ngabo za leta ya Kongo n'abarundi, aho zongeye guhomba ku buryo bukomeye cyane. Benshi baravuga neza ko iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uretse kuba cyamanika amaboko, nanone bikagaragara nabi bakemera kuseba bitewe nuko bamaze kwanga ibiganiro. Abarundi bo bari bakwiye kwikura muri imirwano bakoherezwa iwabo kuko bisa naho iyi ntambara itabahiriye. 23 yamaze kuva mu bice bitandukanye ndetse n'ibice bya Masisi kugira ngo ize kuza gutanga imbaraga ziremereye cyane mu rwego rwo kwinjira iwarikare. Bigenze bite 23 uko ifashe umwanduro wo kwa divansinga, mu gihe benshi bari bazi ko 23 ahubwo igiye gusubira inyuma ndetse gakurwa mu bice yaba yarafashe. Ibi nibyo ngiye kugusobanurira kandi nkakumvisha uko 23 ni ibice igomba kubifata ndetse ikabifata bitarenze amasaha 28. Urugamba rwatangiye nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza. Ubu tuvugana 23 yamaze gufata batayo zigera kuri ebyiri z'abasirikare biganjemo abarwanira ku butaka infantry. Abangaba rero bamaze kwerekeza mu bice bitandukanye. Aba basirikare barwanira ku butaka kandi bafite itsinda rikomeye cyane ry'abakomando, ndetse hari n'irindi tsinda bivuga neza ko rishinzwe gukora ndetse no gutegura imbere, ariko kandi biganje mu kureba aho umwanzi aherereye. Harimo kandi n'abakoresha ikirere by'umwihariko drone zo mu bwoko bwa kamikazi, dore ko arizo 23 isigaye ikunda gukoresha cyane bitewe nuko ibijyanye n'ikirere igisirikare cya leta ya Kongo nacyo cyagiye kigerageza